Minisitiri w'ibikorwa remezo Ambasaderi Claver Gatete yageje ku nteko rusange umutwe w'abadepite ibisobanuro mu magambo ku bibazo byagaragaye muri urwo rwego nyuma yo gusuzuma raporo y'ingendo abadepite bose bakoreye mu mirenge yose y'igihugu mu kwezi k'Ukuboza kwa 2019 n'ukwa mbere muri 2020 hagamijwe kureba iterambere ry'ibikorwa remezo by'imihanda, amazi, amashanyarazi n'ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga. Mu bibazo byagaragajwe n'inteko rusange umutwe w'abadepite bijyanye n'imihanda n'ikibazo cy'imihanda idahagije itujuje ibisabwa cyangwa se standards kubera kwirinda gutanga ingurane y'amabuye yubatswe kera ikaba yarangiritse ikeneye gusanwa. Imihanda yubakwa idafite inzira zitwara amazi cyangwa se rigori n'izifite zikohereza amazi yangiza ibikorwa by'abaturage, imihanda n'ibiraro byangiritse n'ibindi bitandukanye. Ikindi ni za ruhurura zitubakiye izangiritse ndetse n'imishinga yatawe na ba rwiyemezamirimo itarangiye. Minisitiri w'ibikorwa remezo Ambasaderi Claver Gatete abajijwe ikiri gukorwa na gahunda ihari mu gukemura ibyo bibazo yagaragaje ko hari byatangiye gukemurwa haba mu gusana iyo mihanda, kandi aho bitarakemuka hari gukorwa inyigo ku bufatanye n'uturere ndetse n'abaterankunga mu kongera no gusana imihanda yangiritse n'ibiraro. Ikindi kibazo cyagaragajwe cyerekeranye n'amazi n'amashanyarazi nk'imiyoboro y'amazi ishaje, iyindi miyoboro ari mitoya ku buryo itageza amazi ku baturage ari benshi, amavomo atagikora n'adakora neza, insinga z'amashanyarazi zitabye mu butaka usanga zishobora guteza impanuka, ndetse hakaba hakiri n'imirenge n'utugari bitaragiramo amazi meza n'amashanyarazi. Bamwe mu badepite bagaragaje ko ibibazo bikomeza kudindiza iterambere ry'abaturage, kandi ko nubwo banyuzwe n'ibisobanuro byatanzwe hazakomeza gukurikiranwa niba ingamba zatangajwe ziri gushyirwa mu bikorwa uko bikwiriye. Ugasanga hari ahantu hagiye kubakwa hydropower, ikiraro cyacika, ibikoresho bikamara umwaka hakurya y'umuhanda. Muri za Nyaruguru bati ni muhinga icyayi koperative zabo, kuva kuri iyo mirima ugera ku ruganda imihanda igacika, wa musaruro mwiza twifuzaga ko usaruye icyayi kigomba kugera ku ruganda nyuma y'amasaha atarenza abiri ngo kitononekara, ugasanga gisibiye mu muhanda. Ubutaha rwose irigenamigambi rijye rigenda ku murongo ku buryo bwumvikana. Ahantu hose unyuze ugasanga amazi arameneka arapfa ubusa, kandi nyamara hari utundi duce tw'igihugu twabuze amazi. Ugasanga rero planning idakorwa neza. Byinshi mu byo twagaragaje bisanzwe yenda biri mu maproje, bisanzwe biri mu bibazo byabonewe igisubizo ku buryo mu kwezi kwa munani hari byinshi bizaba birangiye. Birumvikana ko byose bitahita birangira. Ibyo rero yabidusobanuriye, ariko nanone tumugaragariza nk'abadepite nanone ko hari ikibazo gikenewe cya coordination, guhuza kw'inzego zose bireba. Imihanda irakorwa ikicwa n'amazi, ikicwa n'ibiza, ikicwa ugasanga umuhanda wapfuye wa kubera utateganirijwe bihagije uburyo bwo kubungabunga ibidukikije aho ngaho. Ibisobanuro twabizakiriye bivuze ko mu by'ukuri tuba twanyuzwe n'ibisobanuro atanze, ariko kunyurwa kw'inteko nk'uko ntabwo bivuze ko ikibazo kiba kirangiye. Tuba tukigikomeza, no kuvuga hari komisiyo ziba zishinzwe gukurikirana ibintu bya infrastructure, ibikorwa remezo, byanze bikunze birakomeza bikareba ko minisitiri aba yatubwiye ingamba afite, aba yatubwiye ibintu agiye kunoza. Minisitiri w'ibikorwa remezo Ambasaderi Claver Gatete yagaragaje ko hari gahunda yo kongera no gukora inyigo yo kongera ibikorwa remezo by'amazi ndetse n'amashanyarazi, aho imishinga imwe n'imwe yatangiye gushyirwa mu bikorwa, iyindi ikaba yaragenewe ingengo y'imari ku buryo imyinshi muri iyo mishinga izaba yarangiye mu kwezi kwa munani uyu mwaka. Avuga kandi ko guverinoma iri gukora ibishoboka byose ngo ibitarakemuka bikemuke hashingiwe ku mikoro igihugu gifite. Ariko tugenda twubaka capacity ku buryo ubu ngubu nibura hariho supervision. Amashanyarazi nk'uko nababwiye yari i Kigali besikare n'ahandi yiwe na mu mijyi, nta n'ahandi yageraga. Uko twatangiye ngira ngo murabizi, dufite intege nke na stade zacu, hari n'imihanda yubakwa nta na stade, ariko twagiye dukora improvement. Murabizi amakosa twagendaga dukora mu mihanda for example yari menshi cyane, aho twifuza kubera ko amikoro yacu ntabwo aragera aho twifuza. Ariko twe nka government turakora ibishoboka byose, kandi no dushyiramo ya joint planning kugira ngo turebe ko ibyo tutakoze neza, na nyuma turebe ko tujye imbere nibura tubikosore, ariko ibyo dukoze nibura biba bifite ireme. Ibindi bibazo byagaragajwe n'ibyerekeranye n'ishyirwa mu bikorwa ry'ibishushanyo mbonera, aho abaturage bagaragaje ko basabwa kwishyura amafaranga y'ubukode bw'ubutaka menshi kubera ko bishyizwe umusoro w'ibibanza byagenewe guturwamo, kandi aho batuye hagikorerwa ibikorwa by'ubuhinzi, yewe ndetse n'abaturage batuye mu masambu y'imiryango yabo batemerewe gusana amazu yabo kubera ko igishushanyo mbonera cyashyize mu bice by'imijyi. Minisitiri Gatete yagaragaje ko hari kuvugururwa igishushanyo mbonera by'imijyi ndetse n'iyunganira umujyi wa Kigali ku buryo bizorohereza abaturage mu bikorwa byabo by'ubwubatsi, kandi ko nta muturage wangirwa gusana inzu ye
usibye iyo byagenwe n'uturere ko ahantu runaka ateganyirijwe ibikorwa by'inyungu rusange. Abadepite bagaragaje ko ibibazo bibangamiye imibereho y'abaturage bikeneye gukemurwa mu buryo bwihutirwa. Muri rusange kuri ibibazo, minisitiri w'ibikorwa remezo yijeje abadepite ko byinshi muri ibyo bibazo byakorewe inyigo n'uburyo bigomba gukemurwa mu gihe cya vuba. Hakaba hari n'imishinga y'amazi n'amashanyarazi yamaze kurirwa inkunga ziturutse mu baterankunga ndetse na Leta, iyindi ikaba iri gushakirwa amafaranga yo kwishyira mu bikorwa ku buryo nka gahunda yo kugeza amashanyarazi ku baturage kuri ubu igeze ku kigero cya 55%, nta kabuza bizajya kugeza muri 2024. Intego yo kugeza amashanyarazi ku baturage ku kigero cy'100% izaba yagezwe nk'uko biteganywa na gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 NST1. Bienvenue dans Tusi, Televiziyo Rwanda, Kigali.